Tubahaye ikaze shuti bakunze amazi TV nisereko muramutse amahoro mwese. Turi mu gitondo cyo ku itariki 16 kwezi n'ukwa 12. Uyu munsi rero turi kuwa gatanu kanya abadivantisite w'umunsi wa karindwi. Turaba tugiye mu isabato yera, batangiye isabato rwose. Rero nk'ibisanzwe tuje mu makuru y'iki gitondo. Ndi kumwe na Musemakweri. Twaramutse neza cyane Bwana Maris, mwe mwaramutse mute? Atwo tumeze neza cyane. Ndi kubona rero umunsi kwa gatanu Friday, umunsi ngo bahinduyemo ngo ni Flaha Day, umunsi w'ibyishimo. Abantu benshi nubwo babinjiye muri weekend, abajya gusohoka gutembera nyine bagatembera kuko bafite umwanya wo kuzaryama kwa gatatu. Yego. Kwa gatatu nabwo kandi abandi bakajya gusenga, mbega nyine impamvu bahita ngo ni Flaha Day. Aho kandi Flaha Day, Flaha ni Igiswahili kandi ibindi ni Friday, ariko nyine urumva byose biba bifite meaning. Tugira amakuru rero, turi mu makuru iki gitondo cy'uno wa gatanu nyine ku itariki 16 imirwano. Duhere ku ino nkuru rero, breaking news ni uko imasisi agace bita nkokwe tombe rero aho gace kabazwa muri segiteri ya Gatoyi M23 muri iki gitondo ibyutse yinjira muri segiteri ya Gatoyi. Rero ni operasiyo karundura ibaye muri iki gitondo cya kare, aho M23 mu gitondo cya kare ibyutse gaba igitero kuri FDLR ndetse n'aba FADC n'abazarendo bari bari mu karere ka Nkokwe, Bukuba ndetse na Mutuza. Mu masaha saa tatu rero nibwo M23 yari imaze kwigarura santere ya Nkokwe, Mutuza ndetse na Bukuba, maze wazarendo na FADC bahita bahungira muri santere ya Gatoyi. Abarundi FADC ndetse na FDLR bo berekeje mu karere ka Remeka, ubu uri kwerekeza Sud Kivu. Wumva ukuntu bahise bahunga batatanye. Amakuru kandi avuga yuko iyi santere ya Nkokwe ngo niyo yinjizaga imisoro myinshi kuri wazarendo, ngo dore ko yari ino santere ifite n'isoko rikomeye cyane muri santere nyine ya Katoyi no muri grupo ya Ufumando ya mbere n'iya kabiri, ngo habaga amasoko akomeye cyane, bityo wazarendo ngo bakajya kubasoresha imisoro myinshi cyane kuko binjizaga miliyoni n'amamiliyoni buri cyumweru. Ikindi kandi nuko ngo abaturage bishimiye kuba M23 bafashe ino santere ya Nkokwe, Bukuba ndetse na Mutuza, ngo kubera ko ngo babonye bakira cyangwa se babonye uko bakira imisoro ya wazarendo ndetse na FDLR yari imaze kubarembya, yari barembeje. Ni ukuvuga ngo wazarendo, FDLR ndetse n'abarundi inzozi zo kwerekeza Rubaya zirabapfubanye burundu, dore ko ubu ngubu berekeje iya wari kare hepfo ya Katoyi n'abandi berekeza karehe Sud Kivu, kubera ko nayandi mahitamo cyangwa se n'ubundi buryo bwo kubona uko bagaruka muri Masisi. Tubyibuke neza ko iyi Katoyi neza nayo iri ku rugabano rwa Masisi ndetse na Pinga iri ku rugabano rwa Masisi na wari kare. Iyo ugeze Katoyi buri kumera cyangwa se uri ku nkengero nyine za Masisi, ehe, dushobora kujya Sud Kivu cyangwa se ugakomeza muri Warikare. Rero iyi nkuru rwose itugezeho muri aka kanya ubu tuvugana ko M23 imaze kwigarurira agace ka Nkokwe, Bukuba ndetse na Mutuza, ibyo bice byose byamaze kuba tombe. Turashitubwe ku bya Angola, tuvuge kandi ku by'ingabo za Sud Africa cyangwa South Africa, tuvuge ku bya Sud Kivu. Nanone turaza kujyana mu yandi makuru yo muri Monisco, turanarebe muri Goma uko byifashe ndetse no muri Rubero. Sud Kivu ngo muri teritwari ya Mwenga, segiteri ya Itombwe, abarwanyi wa zarendo ya CNPCS batangaje ko bagabye igitero kandi kuri leta bara ndetse ngo basiga banayitwikiye ibindiro byayo. Bavuzeho kandi ko bari kumwe na FDLR iyobowe na Jenerali Amada, babarizwa muri teritwari nyine ya Mwenga, ngo hamwe n'abarwanyi ba Biroze bishambuke nabo ngo barabifashishije. Rero muri iryo tangazo wazarendo basomye cyangwa se batangaje, bavuze ko ngo igitero cyabaye ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 mu karere ka Tabunde muri grupo ya Shimunyaka, segiteri ya Itombwe muri teritwari ya Mwenga nyine. Bavuze ko leta bara ikomeje kwitegura guri ku butegetsi bw'u Burundi ifatanyije n'abanyarwanda bo muri Congo.
ikindi ngo nuko ngo leta barango basize bayitwikiye ibino bindo bya biri muri tabunde ikindi kandi ngo basize banafashe imbona nyinshi cyane ibyo ni byaratangajwe na wazenduba ba CNPCS umva uko babitangaje. République démocratique du Congo, réserve armée de la défense, RAD, coalition nationale du peuple pour la souveraineté du Congo, CNPCC en sigle, présidence de la coalition, message officiel numéro 137, réserve armée de la défense, CNPCC bar présidence nationale bar secrétariat général bar 2024. La coalition nationale du peuple pour la souveraineté du Congo, CNPCC en sigle, porte à la connaissance de l'opinion locale, nationale et internationale qu'en date du 12-2024 à 17h15, dans le village de Tabunde, groupement de Bashimunyaka, secteur du Tombwe, territoire de Mwenga, Sud Kivu, a lancé une offensive dans les positions de la coalition Redi Tabara, rebelle burundais, Twigwaneho du colonel déserteur Michel Rukundo Makanika, FDLR Amada et Bishambuke Medi, où ils étaient d'entrée des massacrés et violaient les femmes et filles au chat. Après une pression de notre part, cette fameuse coalition a été mise à débandade. À l'heure actuelle, la situation est désormais sous notre contrôle, car nos troupes sont dans la phase de fouiller et couvrir valablement les secteurs qui étaient sous occupation de l'ennemi. Selon les informations recueillies aux différents otages, nous vous rappelons encore une fois de plus que cette coalition financée et entraînée par les Rwandais a pour mission d'occuper la partie est de la République démocratique du Congo et de renverser le pouvoir actuel du Burundi. Bilan ennemi, plusieurs blessés et morts non identifiés. Côté de la CNPCC, un blessé léger. Cependant, la CNPCC appelle la population au calme et à dénoncer toute personne mal intentionnée supposée être la collaboratrice de l'ennemi de la paix. Vive la République démocratique du Congo, vive la réserve armée de la défense. Ngayo nguko rero uyu nyine no muvugizi wa Zalendo CNPCC CNPCC yego rero yari masombi yo tangaza nyine y'ukuntu ngo baga byitero karondora kwitwirwane kuri leta bara rero ibingibi nyine tubyakiriye gutya nago twe twumva amakuru aturuka muri leta bara ngo twumve koko ni ibintu byarabayeho cyangwa se bitarabayeho kuko bazalendo bo bakunze kugira umuco wo kwikina cyane no kubeshya bagamije kunezeza ubuyobozi bwabo. Bwana Musamakweli rero komeza n'andi makuru wateguye muri iki gitondo. Kikiri kuri iyo nkuru ya Mayimari bagabye igitero kuri Redi Tabara, icyo nabwira ni uko n'ubundi hari n'inka zo bari banyaze. Ariko ntabwo bagize amahirwe yo kuba bazigeza iyo bazijyana Redi Tabara se cyangwa bari abasore birwana bambe pardo kabisa. Twirwaneho nari nsa naho itiranije na Redi Tabara bari abagabye igitero kuri twirwaneho, ubwo nibwo bari abasore batwirwaneho bagerageje kuba bahangana n'uwo mutwe wa Mayimayi, hari nazo bari banyuze ariko ntabwo babashije kuba bazigeza iyo bazijyana. Byarangiye twirwaneho igize gutya irabarwanya, mu kubarwanya birangira zonga izigaruye imwe muri zo niyo babashije gucikana muri uko kwiruka bari bafite. Ubwo birangira ku isaha y'ejo mu masaha ya cyenda gutyo nibwo izo nka twirwaneho yari imaze kuzigarura izishikiriza abantu, koko ikomeje kuba yagira imbaraga zikomeye cyane n'umurava wo kuba yarinda abaturage baherereye mu gace k'aho bari cyangwa ababyeyi n'abavandimwe, nk'uko yabyiyemeje byatumye ihaguruka ikavuga ati twe
kwigisha abasore rwana kugira ngo turemere ababyeyi inshuti abavandimwe umutekano. Urabona ko bakomeje kuba bashira imbaraga zose zishoboka, navuga ngo bari kwitanga ubutizigama. Ubwo nk'ababashije kuba bazigarura imwe muri zo zari nka 15, imwe muri zo niyo babashije gucikana barayijyana, wasanga kwanza bayijyanye ukubiri, niba bayishe bamwe bakirukanka netaka abandi amahembe abandi ikintu nk'icyo. Ariko icyo nabwira ni uko twirwanaho ntako itagize ngo ibe yagarura izo nka rwose, habaye no guhangana kuremereye, ariko twirwanaho yagerageje kuba yazigarura kandi koko yazigarura yazigaruye. Tuvuye muri Side Kivu tukagaruka hano iwacu i Masisi. Nuko muri iki gitondo cy'umunsi humvikanye amasasu muri kano gace ka Bashari Kayende, hano hafi na za Nyamitabo niho habyukiye amasasu. Aho FRDC, Abarundi, FDLR, Nyatura bose muri rusange bari bagabye kuri M23 bayigabaho ibitero muri iki gitondo cy'umunsi. Baje mu masaha agera mu masaha 9 baturutse za Muheto. Ubwo bagaba ibitero kuri M23 hano za Mwumba na za Kanzenze. Ubwo nibwo M23 yahise ikoranaho cyane ko hari ya M23 hari hamaze iminsi ari udutero ubona ko wazarendo bari kujya bakora bagamije ibintu by'ubujura, ariko ubu ngubu hano naho bari baje bavuga uti kama mbaya mbaya tutawatosha hapa. Nubwo M23 izindukiye mu mirwano nabo, hari harimo n'imbunda rwose na ziremereye n'amasasu menshi. Ubwo M23 nibwo yagize gutya ibasubije inyuma iragenda ibageza muri centre ya Ntuza, muri centre irirya ya za Kanzenze Ntuza, hano Ntuza muhe groupama ya Bashari Kayembe. Ubwo M23 nibwo ibyutse iri kubedi masingana aho nabwiraga ni Muheto. Sinzi impamvu hano Muheto iwacu akunda iryo zina kunsimbuka, ariko bibaho. Ubwo M23 birangira igeze muri iyo santere ya Muheto, bugeze buno mu masaha ya saa 2 gutyo iri kongera kuyivamo izamuka tena muri iyo misozi, muri iyi misozi yayo yari irimo ya za Mwumba zagira niho ubu ngubu yongeye kujya buno tuvugana amasasu asa n'ayacecetse, kuko FRDC bahise bakuramo akabo karenge birukanka bambuka hakurya banyura hano za Kinyana barambuka bagiye hakurya za Gise. Ariko mu bigaragara hano FRDC ije no kuhahurira no zo gusenya, kuko M23 ije kubarasa mu buryo batari biteguye, cyane ko bari bafite amakuru ngo ni baroko defense ngo bahari. Ariko burya M23 mu buryo yari yarabikoze nta wabumenya n'uburyo bwabo bw'ibanga, hakagaragara bano ba roko defense babo, nyamara hari force za M23 ziherereye muri ibyo bice, cyane ko wazarendo mu buryo bari kujya batsindwa muri biriya bice bya za Kinigi za Rukopfu n'ahandi, bari bagize ngo barebe ko baza kunyeganyeza ahangaha za Nyamitabo ngo nibakundira bakaba babarashe ngo barebe ukuntu baje gufunga uriya muhanda uhuza za gica za Kirorerwe na Burungu bafungiye aho bita Mukarashi. M23 nibwo ihise ibarasa guhera amasaha 9 bigiye kugera buno mu masaha 2 amasasu yahoshurutse. Mu bigaragara FRDC bayirashe mu buryo itabiteganyaga, kuko wabonye ko nta yindi defense yari ifite, nta wundi musaada yateganyaga, ku buryo M23 kuba yayisubije inyuma byabaye ibintu byoroshe cyane. Urumva ko rero hano muri bice M23 ikomeje kuba yagira uburyo buhagije bwo kuba yakomeza kurwanya umwanzi wayo.
kuko iri kubigenza muri bira bice bya za rukopfu buraza rukopfu FARDC n'abarundi nawo wazarendo barahatakarije bikomeye cyane byatumye n'isaha batakibasha kuba bavuga uti ngo wane tena tuende rubaya ubungubu ikizere cyo kuba bahangana na 23 ngo bitume baje mu rubaya cyarashonze cyarashize ahubwo isaha basigaye babaho barasa naho bari kwidefanda mu buryo bwo kugira ngo 23 atariyo ihindukira ngo wa bwabunane bajye bavuga batekereza ko ishobora kuba yadivasingana kuko ahibagejeje ubona ko bacitse intege kandi babona ko 23 ahibagejeje yegereye centre ya Masesiku zone ubwo rero ibyo ngibyo rwose 23 yamaze kubaca intege cyane abenshi bari baturutse iyo hasi z'amahanga za Gatoyi n'ahandi bamaze gucika intege cyane ko banahagarariye ingabo nyinshi navuga ko hano muri iki gitero cyabaye uyu munsi umukoroneri wari ubayoboye bita Ize umwe wo mu bazarendo wari uyoboye forces zabo z'abazarendo nari kuvuga ko hano aje kuhacikira ko bari bamuhitanye mu gihe barashe amasikoti agera muri ane yari amwegereye kahasigara ngo we yagize amahirwe yo kuba yahacika yirukankana n'abandi barashe escorti ze enye waracika waracika cikana n'abandi babiri ubwo rero urumva ko ahangaha bakomeje kuba bagira ubushotoranyi se cyangwa kugerageza ngo barebe ko 23 bayisanga mu birindiro byayo ngo bayihakure ariko byakomeje kugorana ku rwego batatekerezaga ko bishobora kubaho ubwo rero ibi ngibi nibyo biri kubera ahangaha muri Masisi mu gihe n'ubundi muri bino bice byanoza bya Sake naho bikomeje kuba byagorana ku ruhande rwa FARDC yoho byifashe gute muri Sake muri Sake naho bari kujya bakomeza kuba bagira ngo barebe ko bafata iriya nzira iberekeza uriya muhanda uherekeza za ntoza za hariya ku makara ku batahazi uriya muhanda werekeza za Kirorirwe FARDC naho iri kujya ikomeza kugerageza bikayigora nk'uko n'ubundi n'ahandi bisanzwe ari uko ariko imbaraga ziri hano ukabona ko bisa naho zitandukanye n'imbaraga ziri kubera ariko ahangaho Sake haragoranye cyane nta bwinyagamburiro buhari ku ruhande rwa FARDC usibye nyine ko ari kwa kundi baba bagerageza kuba babuja ngo barebe ko bashiramo agatege ariko biba byakomeje kubagora ku rwego rwo hejuru kugeza ubu ngubu FARDC iparikiye he muri Sake hano muri Sake sa ubwo FARDC yari yanicuma ngo nibura igere no mu nkengero z'uyu mujyi reka ubundi uyu mujyi nawo usa naho ukeneye 23 ubuhereye hano za Rutobogo ukaba wafata wenda uzamuka hagana za ntuza za Mushaki ukaba wagera ku makawa ahantu FARDC ifite hano usibye kuba byonyine byitwa ngo ikontorora umujyi wa Sake muri Santre ariko nta handi hantu wavuga FARDC ifite none ko muri Sate tujya twumva haberamo urugomo rwa Wazarendo urumva batarimo se nyine nanjye se sibyo ni kuvuga ngo ikontorora umujyi wa Sake niyo iburimo arero akunda kuba kubera urugomo rwinshi cyane rw'ubwa Wazarendo ni iki kake yo mu maboko ya mu Sake Centre iri mu maboko ya FARDC ariko inkengero za Sake ariho hari n'imisozi yose ikikije Sake ntahifite ibi byerekana iki kuri umuturage umuturage uri kuza za Goma yabaturutse za Rubaya Ngungu n'ahandi yabaturutse Gicanga na Mweso na za Karembe aje afite umutekano ariko yaba abonye agiye kugera asaka kwinjira asaka gatangira gasinga bikomeye cyane ko Sake ifite amateka maremare guhera kera mu rugomo rwayo buri ya Sake niba hari bariyeri iri hano Sake buri iki
amarezo yawe katameze neza sinzi ngo biri guterwa n'iki ariko yewe narindi kukumva eh none waruvuze ngo iki ngo sake ngo kuva na kera kuva na kera ifite amateka mabi y'umutekano mubi cyane uri kujya mu mujyi wa Goma ari barriere gusigaje mbi cyane iri hano mu bambiro mu bambiro ho warahageraga ewane nta mana wabaga wasenze bikomeye n'abadasenga imana ishobora byose ubwo babaga basenze za nyabingi zabo zishoboka ariko hano muri sake hahoze umutekano muke hari amabariyeri y'ibisambo gusa nta kuri kuhaba iyo bakubajije ibyangombwa bari amafaranga ntibakubaze ibyangombwa bya nyabyo cyane ko iyo uhageze ukabereka ibyangombwa barakubaza se turabirya ubwo none ubungubu byareruye nibaza lendo hariya ho iyo bageze ibyo bakora ko kanga kugushyira hasi n'ibintu ntanu mukino basanzwemo ubereka ibyangombwa bagusaba ibyangombwa wabereka bati se turabirya mbese wabikubarije iki nyine nibyo batangira babaza icyo babasha kugwa n'amafaranga nta mafaranga batangira babikubaza ngo zana ikarita se cyangwa ibyangombwa wazana ikarita bakakubaza resansima wazana resansima bakakubaza n'ibindi n'utundi tutanaba bari kwihimbira mu mutwe waba ubifite rero bakakubaza ngo sasa ngo uri kugira ngo ibi turabirya ngo leta inite basi bakubona umuhengamo ntibagusaba inite baragusaka ngo zana n'ibindi ufite hari ukuntu bagukura kuri moto baba bakugejeje iruhande mu kazu kabo uba wagatoye uba wabaye imfungwa niba ari iri icyangombwa baberetse bagahita bagifata bakakibika ubwo rero iyo bakibitse uba uri bukigura amafaranga urumva hari ubwo bakubaza icyangombwa kibereka bagahita bakikwaka ukabona gishize mu mufuka ubwo kubwira kiguye nta mafaranga ibyo babikoraga nibura byitwa ngo bazarenza ntibahari icyo gihe bari abantu bakorera n'abasirikare ba FARDC muri rusange none ubu ngubu ho nabaye bariyeri ku buryo yigera ko avuga iyi ni ya wazalendo iyi ni ya mayimayi runaka iyi ni ya FDR iyi ni ya FARDC kandi hose ari kugenda utanga amafaranga hose ni kugenda utanga amafaranga buriya amafaranga ukonsoma mu nzira iyo byitwa ngo ntibanagufunze amafaranga ukonsoma aba arenze ayo wategesheje mu kugaruka se no mu kugaruka bibuka uzi ko ushobora gusanga mu nzira ushobora kugenda ugaruka ushobora kubona amafaranga 200 mu nzira udepansa amafaranga menshi arenze ayo wategesheje se cyangwa ayo wari ujyanye mu zindi gahunda none se kuba bayakwambuye uza yose bakagucurika yose bakayatwara iyo ugarutse na nubwo bagiye mu kabuga ati nibura mwayatwaye na make nsigaranye ahubwo se bavuga niwo munsi wa mbere n'urugero nk'iri kuva i Masisi ujye muri Goma uzi ngo wababwira ngo bariye ngo ntambutseho ngo barayanyatse reka ntabwo ibyo bazi ubibabwira ubwo niko kwa kuvunagura niba wazalendo bayakwatse nturi bugere kuri FARDC uvuge ngo bayanyatse niba uvuye kuri wazalendo niba uvuye kuri FARDC ukagera kuri FDL ntabwo uri bubwire ngo bayanyatse urumva rero ni ibibazo byahabaye kuva kera hariya nta mutekano wigeze uhaba bibaho ubu ngubu kuba biri kuba bafite n'impamvu yo kubikora buno baravuga ngo yohane tuko nagomba ni ayinshi ntatuna cyakura noneho ngo bari mu ntambara ikomereza n'indi nkuru y'ingiyi tuyiveho ikindi nababwira ni uko n'ubundi muri rugero naho binakomeje kugorana muri iki gitondo tu hariya hasa hari intambara nayo irenze izagiye ziba niko twavuga naho cyane ko sandege bari baratinyishije ngo iri hari sitarategike yo kuba bazirwanisha za soko zongeye kubyuka asoko yongeye kubyuka urabona ko FARDC mu gihe imaze yari iri kwikusanya irundanya ibikoresho mu gihe wenda hano za sake ntabwo igishoboye kuba yazikoresha bayihanura bari hejuru za ntuza kwa madimba bari hejuru za bweramana muri iyo misozi yose ashobora kuba yahanura ariko ngo muri biriya bice FARDC noneho nyuma y'uko ejo baba batse ya BM 21 ubungubu noneho yazamuye za soko ariko icyo tuzi ni uko bajya bazana indwara bakazana n'umuti ugivura
Ejo se babatse B21 bari bakehe? Bari bakiye mu miru bari bakiye hano za ntuza bari bakiye hano za Matembe. Matembe muri Rubero? Eh muri Rubero. Efa MV3 yafashe BM21. BM Imbunda yarayibatse. Nubwo ngubu dushobora kuba turi kubivuga gutya, benshi ntibabyemere, ariko mbahaye isi nkaye, uyu ngoma araba ari kuyerekana. Nuko rero. Uyu ngoma araba ari kuyerekana rwose. Bahisemo kongera kugarura indege. Ariko nk'uko bazana virusi bakazana no mutuyivura, niba bazanye si uko tuzi ko bazanye n'imbunda ziyirasa. Kandi ni FARDC yazizanye ntabwo ari abandi. Rero bazana ibifaru bakazana n'imbunda ziyirasa. Bazana iki bakazana, mbese bazana indwara n'imiti. Tuzi ko bano ba M23 nibo bakunda kuvuga ngo twikoreye ni imiti y'abarwayi. Urumva kandi koko ngo iyi leta irarwaye, turi gushaka imiti yivura, twikorera imiti. Buriya ho rwose niyo stress cyangwa niyo mvugo bakoresha, bavuga ko ari imiti. Ubwo rero urumva niba bazanya bagaruye za sukoyi, hari bamaze guhe 23 n'imiti ibyitaho, urabona ko FARDC muri iyi minsi yari imaze isa naho iri mu gahenge, yabona igihe cyo kuba yakwiyitaho mu bijyanye no kuba yakwitegura intambara. Ariko noneho ahantu honyine isigarije iri kuresista ni muri Rubero. Ahandi hose buriya pinga ntabwo yatuma kuzana sukoyi, ayihanura. Ariko muri Rubero ngo ifite ngo ni ahantu hari strategike kuba yayirwanisha, ariko ni n'ahantu hari strategike bazayivura tu. Ubu rero urabona ko bikomeje kuba byafata indi ntera mu buryo bw'intambara, mu buryo twa FARDC yo iri kujiza icyatumye ndeje babakuraho imbunda. Bo baje bumva ko bafite ibikoresho bihagije ko 23 bari buyihashye bakayita kure, ariko ibyo ntibyaje kubahira. Ibyo babonye bitandukanye n'ibyo batekerezaga, ari byo dukunda kwibaza tukavuga. Ariko mu bigaragara 23 ifite ubutasi buri ku rwego rwo hejuru. Ukiri muri Rubero rero hari n'indi mbunda karabutakana na Muvento nabwo yafashe ejo ku 12. Yego. Bafashe imbunda mbona imeze nka 14 single barrel, kuko nini cyane, ho ni igikamera kinini cyane. Yego. Ikibunda kabisa ubona kinini cyane gishobora kuba gikoreshwa na ba sniper. Yego. Ko ndi kubona bayifatiye ku kantu kameze yari paritse ku gatapi, ifite n'akabaga ka box y'amasasu yayo. Rero ibyo nibyabaye nyine mu mirwano, nyuma y'imirwano yabaye ejo kwa tariki 12 kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba. M23 yabashije gusubiza inyuma ibyo bitero nyine bya FARDC muri agisi ya Kase ndetse na Matembe. Yego. No muri agisi ya Ruofu rero bagendaga batera ubutero shuma, ariko nyine bivuga ko babuteraga bari psychod cyangwa se bagoswe. Yego. Rero ubwo barinjemo banyije bamera nk'abinjiye, byari meze nk'uko ingona yakasa mu rumunwa ukagira ngo ni inzira nyabagendwa. Yego. Bamara kwinjira mu iyo nzira ikahita ifunga umunwa. Aha. Rero ngo nabo bisanze bagoswe banyije baraswa, kuko bararaswa banamburwa nyine ibikoresho byinshi cyane, abenshi barabita barirukanka. Abizera ko muri FARDC haba tekinike yo kwambara tena ariko mo imbere harimo sivire. Iyo bigenze gutyo umuntu ahita anyaruka kirukanka yagira imbere mu gihuru, akahita akuramo tena agasigana sivire, ukajyana umuturage usanzwe. Yego. Abenshi n'ubwo buryo bagiye barokoka, kuko abandi bararashwe hafi yo gushira, abandi barakomereka, abandi bapfa gucika, abandi barihisha gutyo. Nuko byari byifashe rero mu mirwano y'ejo ngaho muri Kasehe na Matembe ndetse no muri Agisi ya Ruofu, ubwo bari gukora ayo masuku nyine. Kindi nuko dukiri kuri icyo buriya abaje babasha kuba barokokera muri iyo stile ikanabahira ni Wazalendo. Wazalendo ashobora kuba yakwambara isura yariho hose ageze muri kano gace k'uburasirazuba bwa Congo, cyane ko nani nk'abavuka akuye moteni ashobora kuza ari kurira ngo yewe ndugu kabisa muturumiye wane, mbese nyine akaza yirizwa yigize umwana waho ngaho, yashaka akaza ari no kuvuga ibirimi byaho ngaho
birashoboka ariko FRDC nkaize nkaba komando babo bari kuhagwa na gutyo ntago baje bacika muri buno buryo ngo bibahire kubera iki kubera ko ntago baje baza baje ndimi zaho bari kurwanira akenshi ari n'ugusanga n'igiswahili ntacyo bazi ari abantu baturutse muri za Kasai eh cyangwa se baturutse muri za Maniema yo kure ubwo rero ugasanga we aje ibyazi n'iringara n'igifaransa n'ikigongo se cyangwa ikirupa ugasanga nta ndimi zino ntazi icyo gitembo ntazi icyo kindambi ntazi icyo gihunde ntazi icyo gishi nta kintu azi nta ndimi zina azi ururimi rw'igikongo se rubaho ururimi rw'igikongo rubaho ubundi igikongo kiri mu ndi ubundi kino gihugu cya Kongo kibamo indimi zigera muri 450 ariko indimi zemewe n'enye gusa izihe n'izihe harimo igiswahili iringara iringara igikongo ikiruba n'ikiruba okay izo nizo ndimi z'igihugu igikongo gikoreshwa n'abantu bahehe ubwo nabiri ya kure za Kasai iyo kure nyine natwe tutarageza ariko iyo ugiye kubyumva igikongo kiba kigiye kuvugika nk'iringara ariko ntabwo aba ari bimwe ukahakora ikiruba igikongo igiswahili iringara mu ndimi 450 ziba muri iki gihugu ubwo rero hari abajya baturuka iyo ngiyo icyo bazi ari igifaransa ikiruba se cyangwa iringara nta bindi bazi iyo rero muri iyi ntambara yo kwamanya niba babirenganiramo ntabwo yakuramo iyo teni ngo arashobora kuba yabwira umuntu ngo mwijijisheho urumva rero ko biba byakomeje kuba bigenda bigora akenshi nk'abasirikare baba baturutse muri biriya bice bya za Kasai n'ahandi binatuma akenshi badakunda no kuba bakitambika mu ntambara nk'uko abazarendo babigenza buriya abana bakatanyama baturutse kure iyo bageze ino akenshi ajya kubaza ngo umuhanda wamugeze ahangaha urihe noneho nabwo akakubaza umuhanda usubira inyuma ubwo niba ari rubero arahita niba ari nk'ariya za rubero se cyangwa za kiruma n'ahandi arakubaza umuhanda ugenda butembo kuko yumva ko wenda butembo yamuhuza na za benibene zikazamuhuza na za kisangane ariko ntiyakubaza umuhanda ujya imbere ariko umuzarendo we rwose arijandika akanahagwa kuko abazi ahari busimbukane ahari bwite muri ubwo buryo ariko ubundi abakatanyama iyo bageze muri intambara bajya babura uburyo bakwitwara iyo bageze amahirwe make bajya bisanga baguye mu mambushi nk'uko ayo 2023 ku munsi w'ejo yabagenjeje ngayo nguko rero muri Congo muri societe congolaise cyangwa se by'umwihariko binyamakuru byo muri Congo bikomeje kwandika ku nkuru ijyanye n'umuhuro wa perezida wa Congo wa perezida w'u Rwanda bakaba bazahura muri Rwanda nyine muri Angola aho bazabahujwe na perezida w'iki gihugu rero amakuru avuga yuko ngo hitezwe kuzaganira ku byemezo byo kunga ubumwe hagati y'ibihugu bibiri by'ibituranyi u Rwanda ndetse na Congo ariko kandi ngo ibyari bitangajwe ku mugoroba wa 12 kuri Radio Nationale RTNC ngo bavugaga ko rwose ngo bashobora no kutuzagira perezida Kisekedi ashobora no kutuzagira ubona nyine ko babiciye amazi yego ariko ni ugutegereza tukareba ko kuri 15 kuko bazajya yongera mu Rwanda ariko cy'umweru rero tuze muri Goma MONUSCO ngo yongeye ifata abandi ba officier senior cyangwa senior officers 20 bakaba bafashe mu kubatoza bingana n'iminsi 25 rero ngo ni ukubigisha amahugurwa ni ukubaha amahugurwa ajyanye no kurinda abaturage ndetse no gukoresha imbunda nini cyane ubungubu rero bakaba batangiye ayo mahugurwa aza mu minsi 25 ubufatanye hagati ya MONUSCO ndetse na FARDC ukomeje kuba navuga ko mushobora kuba bamaze kugera ku yindi ntera
rero ndi kubona ari ofisier rwose bakuru. Nous avons commencé une collaboration avec l'État congolais qui s'inscrit dans le mandat des missions des Nations Unies ici, donc la MONUSCO. Plus précisément en ce qui concerne UNMAS, nous avons pris des engagements pour apporter un appui au FARDC et à la PNC en matière de dangers explosifs. La formation consistait à apprendre des notions en ce qui concerne l'évaluation de la menace des engins explosifs. Cette formation nous a permis à comprendre comment ces engins sont composés, leurs méfaits dans notre société. Nous avions appris aussi. Muyandi magambo nago batangiye ahubwo nubwo bayasoje nubwo bayasoje mbabarana nibeshye basoje amahugurwa yahwanye n'iminsi 25 ikaba ari amahugurwa nyine ngagiye kuzafasha gukora ibyo byose twavuza haruguru. Kindi rero ndi kubona muri Israheli muri Siriya ngo ibintu byongeye kudogera aho ngo Israheli yavuye ikirere cyabo. Usanzwe Siriya ngisanzwe arashyizeho uburinzi bw'ikirere ngariko ngo Israheli yabusenye cyokoza ngo ni yabusenye ishaka kugira ngo itere igihugu cya Siriya ahubwo ngo yabusenye ishaka kugira ngo igicisha bombe za mu kirere cya Siriya ku ngufu maze zigende zigwe muri Irani. Nijo rero barabohereje bombe zirenga 180,000 bityo 500 muri zo nizo zabashije kugwa ku butaka bwa Irani. Mu yandi magambo urumva ko nyine izindi zigeze kugumira 300 zafashwe nubwo bwirinzi bw'ikirere cya Siriya ariko izindi 500 birangira nyine zivyo icyo kirere zigwa muri Irani. Rero niyo mpamvu Israheli yabyutse yigamba ko babashije gusenya ubwirinzi bw'ikirere cya Siriya kandi bibaye mu gihe Siriya yari yaratangaje ko idashaka kwivanga mu by'intambara ya Israheli. Ubona rwose iyo kikishaka ari kugira ngo yiturize iyobora abaturage bayo neza dore ko yamaze kwigarurwa n'inyeshyamba nshyashya nyine zahiritse ubutegetsi. Rero umva Israheli kiri gushaka munani niba itigeze yumvikana izi nyeshyamba zafashe Siriya nibura ngo bumvikane ku bijyanye no gukoresha ikirere cyabo ahubwo bakaba babikoze ku ngufu. Urumva ko Israheli nayo ahangana ntabwo twayishima twayigaya kuko yabikoze ku ngufu nyine. Ikindi rero nuko urukiko rwo mu Faransa ngo rwazuye ikirego ngo cyo gushinza abafaransa ngo banze gutabara abatutsi muri 94 mu Rwanda ubwo babahungiragaho. Imiryango mpuzamahanga iri gushinza ingabo z'u Faransa guterana abatutsi bari bahungiye mu bisesero mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi muri 94 aho rero imiryango mpuzamahanga yatangaje ko igiye gutanga ikirego mu rukiko rw'ikirenga rwa Paris impamvu abafaransa banze kutabara abantu bari babahungiye ahubwo bakabareka bakajya kwicwa. Mu Faransa rero urumva ko ubutabera bwabo bugifite akazi mu gihe hahungiyeyo abajenosideri benshi cyane ndetse hakaba hakiri nabo basirikare nyine b'abafaransa banze kuhagarika jenoside ahubwo bakareka igakomeza kuba barebera. Urumva ko nabo babafatanyacyaha uzi kuba ufite uburenganzira bwo gutabara umuntu babafatanyacyaha ku mugani wawe abaye bafatanyacyaha bari bafite ubushobozi bwo kuba batabara umuntu uzi umuntu kuguhungiraho yaguhungiraho ukananga ukamurekura akicwa ni ikibazo gikomeye cyane. Dusoze dusoza tujye muri warikare abazarendo byamenyekanye ko bacumbikiwe n'abaturage bo muri groupe ya Karembe muri groupe ya Kiziba muri centre ya Karembe ngo bakoze igitero cy'ubucunyizi bw'ubujura maze bica abaturage 5 ahangaha rero byabaye muri kaitse yitwa Tsuka bawukiza Kolonge muri centre ya Karembe nyine basahuye rero n'ihene n'inama mu mazarenga 5 maze banica abaturage 4 bwa namusima kweri komeza neza n'inkuru dusoze ubundi tuzagaruka n'umugoroba. Icyo nabwira nuko ubungubu hano muri Masisi muri rusange dufate nka za Rubaya n'ahandi za Ngungu aho ngaho akazi k'umutekano ko karacyakomeje ubucuruzi burahari abaturage baho bamaze kwibagirwa ko na za kinigi habereye intambara
Mugihe urebye ahangaha na za gicanga umutekano urarimbanije abaturage baho ntibakikanga FDR ziri muri biriya bice bya hano mu ntuza hirya ya za hirya za Bukombo ese ubona ko abaturage bari muri zabarikane nk'aha bari zabarikane nk'hano ntuza nyine arembe bakwiye kuba bagira uruhare rukomeye cyane umutekano wabo kugira ngo batunge batunganirwe kuko urumva ko aribo bakomeje kwigambana ariko ahandi abaturage bafatanya n'abaha umutekano bagaha n'amakuru ku gihe umutekano wabo uruzuye tenayije na kurindi ibyo urabona nk'ano za gicanga za wazarendo bari baragize gutya amashanyarazi yo mu mujyi baracagagura bagira gute ariko isaha iyo 23 yamaze kugira gutya yongera yesitara amatara mu mujyi wose urumva ko mu gihe abaturage bafatanije nabo bafite iterambere ryihuse cyane nese uzi nk'abo nibakomeza kwifata muri ubwo buryo bakigira barebere kuba bacungira umutekano urumva ibyo bizabahira kweri ni ikibazo gikomeye cyane ntacyo bizabageza nk'ubu muri gicanga abaturage bari guserebura ngo yohane twabonye amashanyarazi twabonye kura mu gihe twari tumaze igihe byaracitse mu gihe abazarende kuko muri sage bari guhunga baragiye nyine byose barabicagagura barabyangiriza ariko ubu ngubu hongeye kwaka uhageze watangara rero iterambere n'umutekano biri mu maboko yabo mu bufatanye n'ingabo zibarinda atekereza nta kintu narenza kuri icyo murakoze cyane sawa urakoze cyane rero bwana musema kwere reka tugushimire tunashimira abanye natwe muri amakuru yacu ya mbere tuza gusura amakuru yacu y'umugoroba mugire amanywa meza mugire umunsi mwiza tuze gusubira mu makuru yacu mugoroba nako tukomeza kubifuriza kwinjira muri weekend nziza.